Mwaramutse abari muri Afurika, abari mu bihugu byo hanze nimwiriwe, kubera ko twebwe hano muri Kenya ni mu gitondo. Twongeye gushima Imana iduhaye umwanya mwiza kugira ngo tuze kuganira ijambo ry'Imana ndetse no kuganiriza urugo, kubera ko biri mu nshingano numva afite muri iki gihe, umutwaro numva afite. Rero turaza gusoma ijambo ry'Imana hano muri Zaburi n'indirimbo za Dawidi zo gushima Imana. Haravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanje sinzakena, andyamisha mu canya c'ubwatsi bubisi, ansubiza intege mu bugingo. Naho nanyura mu gikombe c'igicucu c'urupfu, sinzatinya ikibi cose kuko ndi kumwe nawe. Inshimbo ye n'inkoni ye zo bimpumuriza. Amena. Aya ni amagambo Dawidi yavuze igihe Imana yari imaze kumugirira neza avuye mu ntambara. Muzi ko Dawidi yahuye n'intambara zinshi, yahuye n'intambara z'abavandimwe be, yahuye n'intambara z'abana, yahuye n'intambara za sebukwe, yahuye n'intambara nyinshi. Imana imaze kumugirira neza ahimbiye indirimbo, aravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wiwe. Uyu munsi nitwe tuba tubivuga, twe tugihari nitwe tubivuga. Uwiteka ni umwungeri wacu, ntabwo tuzakena. Iyo yavuze gutyo ni ukuvuga ngo iyo turi kumwe n'Imana, turi mu ruhande rw'Uwiteka ntitwoba bakene, kubera ko dutunze Imana, kubera ko tugendana n'Imana, kubera ko Imana ariyo nyiri ibihe byose, ariyo ishobora byose. Aravuga ngo niwe mwungeri wiwe ntazakena. Bene data, uyu munsi aya magambo nitwe tugomba kuzoza tuyavuga. Nubwo tuhaduca mu bihe bigoye, ariko tuzaza twatura neza, tuzaza tuvuga neza, tuzaza twivuga neza kugira ngo Imana ibashe kuduha umugisha, kuko Imana izigendana n'ururimi rw'umuntu. Iyo utazi gukoresha ururimi ukarukoresha nabi, uba wigirira nabi. Ariko iyo watura amagambo meza ku bandi, ukatura amagambo meza kuri wewe, ukagira umutima wo gushima, nta kabuza Imana izikugirira neza. Intambara, nta muntu n'umwe udahura n'intambara, ariko uburyo yitwaramo niko gisobanura icyo uri cyo. Dawidi yahuye n'intambara ariko yitwara neza. Yari umuntu uzi kubabarira, yari umuntu uzi kwihangana, yari umuntu uzi kugenda mu bihe uko bimeze, akabasha kumenya ko Imana ariyo izibasha kumugirira neza. Muri ibi bihe ducamo, dukomeze twisunga Imana, dukomeze tuyigire inshuti, dukomeze tuyiyegereze, kandi tubashe kwiyaturiraho amagambo meza, kuko Imana izigendana n'amagambo. Ururimi rwawe iyo ruvuze ubuteye imbuto. Iyo uvuze amagambo meza ku bavandimwe bawe, uba ubateyeho imbuto nziza. Iyo uvuze amagambo meza ku bakozi bawe, cyabura ku bashumba bawe, uba uteye imbuto nziza. Iyo uvuze amagambo meza ku bana bawe, uba uteye imbuto nziza. Imana iba mu rurimi, uko urukoresha niko kwizera kwawe kuba kumeze. Kaba mbasaba kugira ngo tubashe gushima Imana, kandi tubashe kuvuga ibihe byiza ko bizatugeraho. Ibi bihe bigashira, hakaza ibindi bihe byiza, kandi tukayishima, tukayigarurira amashimwe, tukabasha kuba abantu bashima Imana. Yaravuze ngo Uwiteka niwe mwungeri wiwe. Aha noneho ni twebwe tuvuga, Uwiteka niwe mwungeri wacu ntituzokena. Nubwo ibihe bituzunguza, nubwo ibihe bitugoye, nubwo isi ya none itadukunze, ariko kuko turi kumwe n'Uwiteka ntituzigera dukena. Amena. Ntituzakena. Nizo turyamisha mu canya c'ubwatsi bubisi, nizo yongera ikatugirira neza, nizo yongera ikaduha ibihe byiza, nizo duhindurira amateka, nizo agarura ubwoko bwacu ikongera ikabuhumuriza, ikongera ikaturyamisha
mu byatsi bibisi, cyabura mu bihe byiza by'ubuzima bwiza bwo gutunga no gutunganirwa no kubyara no kubaho. Izabikora kuko ni umwungeri wacu. Ngo asubiza intege mu bugingo bwanje, anyobora inzira yo gukiranuka. Uwiteka niwe uzi udusubiza intege igihe twacitse intege, igihe twumva ko ibintu bitoroshe, igihe duhadusha mu bintu bigoye, niwe uza wongera akadusubizamo intege, agabasha kongera kuduha imbaraga zo kugira ngo tubashe gukomera. Ngo ansubiza intege mu bugingo bwanje, anyobora inzira yo gukiranuka. Niwe uzi utuyobora inzira yo gukiranuka, niwe uzi udufasha mu bihe byose ducamo tukabasha gukiranuka. Umwana w'umuntu ntabwo yakiranuka, umwana w'umuntu ntacyo yakora kugira ngo abashe gukiranuka, ariko Uwiteka niwe uzubasha kudushoboza. Hepfo haravuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Yari arimo avuga kubw'uruhande rwe, ariko noneho ubu turavuga mu ruhande rwacu. Naho twanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, naho tuwaduca muri ibi bihe bigoye, naho tuwaduca muri izi ntambara zikomeye, naho tuwaduca mu bihe bitatworoheye, ariko niwe uzabasha kudushoboza. Aravuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Kuko turi kumwe n'Imana, tugende tuyisunga, ntacyo tuzoba, ntacyo tuzaba, tuzagira umugisha, tuzahindurirwa amateka, tuzabona abana bacu babaho, tuzabona abagabo bacu babaho, tuzabona igihugu cyacu kibaho, tugende tucaturire neza, tuzabona twongeye guseka, tuzabona twongeye kuyobora, tuzabona Imana yongera kutugirira neza mu misozi y'iwacu, tukabasha gutera imbere kuko Imana iri mu ruhande rwacu. Hepfo haravuga ngo antunganyiriza ameza mu gikombe, antunganyiriza ameza mu maso y'abanzi banje, ansize amavuta mu mutwe, igikombe canje kirasesekaye. Amena. Uwiteka niwe uzi udutunganyiriza, ngo aze dutunganyiriza ameza imbere y'abanzi. Uwiteka niwe uzi ugenda utugirira neza, aho abanzi bagucira kobo, aho abanzi bagucira gupfa, aho abanzi batakwifuriza neza, ariko Imana iri mu ruhande rwawe, iza yongera ikakugirira neza, iza yongera ikagusetsa imbere y'abanzi batagushaka, bakabona ko uratera imbere, bakabona ko urashima Imana, bakabona ko urashingira, bakabona ko uratera imbere, bakabona Imana iri mu ruhande rwawe. Imana niyo izi ibikora, kandi niyo mugenga w'ibihe, niyo tugomba gushima. Tugomba kuyishimira uko Imana si nk'abantu. Imana ntiza yumva amabwire uko abantu bashaka ngo niko igenda. Imana iyo yagutoranyije, Imana iyo iri kumwe nawe, izi gutunganyiriza ameza imbere y'abanzi bawe. Hepfo hakongera hakavuga ngo ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyomaho iminsi yose nkiriho, naje nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amena. Kugirirwa neza n'imbabazi bizatwomaho iminsi yose. Mu gihe cyose turi kumwe n'Imana, kugirirwa neza n'imbabazi bizatwomaho iminsi yose yacu yose. Hano aza kurangiza ijambo ryo kuvuga ngo naje nzaguma mu nzu ye iteka ryose. Icyo ni umukoro tugomba kugira, tugomba kuguma mu nzu ye, tugomba kubana nayo mu bihe byose kugeza Yesu agarutse. Ndabashimiye cyane, ndabashimiye abantu bose bakomeje kutwandikira, abantu bakomeje kutubwira ko ari byiza kuvuga ijambo ry'Imana. Nongeye kugira ikintu mvuga ku bijanye n'umuryango wa Kinyamurenge, ndavuga ku bijanye n'umudamu, mvuge ku bijanye n'abasore, ndavugaho buke. Abadamu bacu muhaguruke dukore. Kuvuga ijambo ry'Imana ni byiza cyane, no kugenda twisunga Imana mu byo ducamo,
ariko kandi Imana izihesha umugisha amaboko yacu twahagurutse tugakora. Muzi uko iwacu twari twarasigajwe n'amateka kubera kudakora, ariko ubu ngubu muri ibihugu biteye imbere muhaguruke dukore kugira ngo twiteze imbere, kugira ngo duteze ubwoko bwacu imbere. Abadamu ni abantu barashoboye, abadamu icyo bishizemo baragikora neza. Muhaguruke dukore, abana b'abakobwa bige, abadamu bakore, abanyirabukwe barere, dufatikanye n'abatware bacu, dufatikanye n'imiryango yacu. Ejo n'ejo bundi tuzabashe guteza imbere iwacu. Nitubasha gushira hamwe twagurukana n'abagabo bacu, tuzabasha gutera imbere no muri ekonomi. Kandi nidutera imbere no muri ekonomi, hari ibintu Imana itanga bijanye n'amasengesho, hari izitanga bijanye no kuganira, hari izitanga bijanye n'ubushobozi. Kandi ibyo byose nitubasha kubikora, Imana izatugirira neza. Muri ibi bihugu turimo twige gusevinga, tuzoza dukora dushaka kwiteza imbere. Kandi kwiteza imbere ni ukwiga gusevinga, ukaza ukorera amafaranga ugasevinga yandi, kuvuga ngo ejo ibyashara byawe uzabyongere, ugeraho ukoresha abakozi, ugeraho ubasha kuba umusapuraya. Twige gusevinga, twige kugenda twiteza imbere kugira ngo n'abana bacu babashe gutera imbere, bige neza, babeho neza. Ubutaha nzabaheza ubuhamya bw'ukuntu gusevinga ari byiza kandi biza biguhesha kugera ku kintu wifuza. Kandi abantu bagabanya irari, abadamu cyane. Impamvu nzavuga abadamu nuko ndi umudamu, kandi mu by'ukuri nkunda Imana ko yangiriye neza ikangira umudamu. Abadamu kubera ko ndi umudamu niyo mpamvu mbazi cyane, kandi ndakunda kubavugaho. Mugabanye irari ryo gukunda amahuzu, mugabanye irari ryo kwikunda cyane, ahubwo murebe iterambere rya kijambere y'ubwoko bwacu, bw'abana bacu, bw'imiryango yacu, bw'abagabo bacu. Tubashe kureba kure. Iyo ufite plani uzuyigeraho, kubera ko uzubona umwanya wo kuyisengera kuko wayipanze, uzubona n'umwanya wo kuyitekerezaho uburyo ubikora, bigatuma ureka n'ubunebwe ukabasha gukora. Imana nayo ikaguha umugisha. Reka turekere gutya, igikurikira nzabaheza ubuhamya bujanye no kwiteza imbere. Reka dusenge. Imana ikomeye, Imana igira neza, turagushima kandi turaguhimbaza. Tugushimiye kuko tugiriye neza, tukaba twongeye kugera hano, tukaba twongeye kuzuka, tukaba twongeye gutanga ijambo ryawe. Tugushimiye kuko wabanye natwe Mana. Ni wowe mwungeri wacu kandi ntituzokena, ni wowe turyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, ni wowe dusubiza intege mu bugingo. Ndakwereka abafite ibibazo bitandukanye uyu mwanya Mana, bihebye uyu mwanya, bacitse intege. Ni wowe Mana izisubiza intege mu bugingo Data. Ni wowe uzi ukomeza ababuze ababo, ni wowe uzi utabara abari mu ntambara, ni wowe uzi urwanirira abarengana, ni wowe uzi utabara abantu. Turakweretse iwacu muri Kongo turi mu bihe bigoye, biteye ubwoba, bitubabaje, twumva tutafite icyerekezo, ariko Mwami tugufite tuba dufite byose. Kiriya gihugu warakituhaye, turagusaba kugira ngo utugwanirire biriya bitero byose Mana. Uturindire ababyeyi, uturindire abavandimwe, uduha igihugu. kandi Mana uha umugisha abantu bakora, abakora bahagaze ku rugamba, ubaturindire kandi ubafashe, ubaha imbaraga, ubarinde, ubagotesha amaraso ya Yesu. Natwe turi ino Mana, uduha ubwenge bwo gutekereza abavandimwe n'igihugu cyacu, tugisengere kandi tubashe kugira icyo twagikorera, kugira ngo abacu nabo babashe kumenya ko twifatikanyije. Icyubahiro n'ikuzo bikomeze ibyawe. Icyo tugusaba nuko komeza kuduha kukumenya no kugendana nawe mu bihe byose ducamo. Icyubahiro kigakomeza kagaragara, tubyizeye kandi tubyiringiye none n'ibihe byose mu izina rya Yesu. Amen.